bashuje mwebwe mugubwa kudukurikira hano kuri Karimagezi Comedy gatanuko, kandi uyu munsi tukaba tugiye kurebera hamwe iyi match yacu ya Rayon Sport iri guhuza Rayon Sport n'ikipe ya Muhanga. Ariko uyu munsi Rayon Sport ikabikozwe igikorwa kimeze neza gatanuko, kandi ikabikubise ikipe ya Muhanga aka kanya ikabiyandagaje mu kibuga aho byari byahuriye, byari bimeze nabi cyane. Kanze mbashiremo amagambo y'abafana ukuntu bari kugenda bavuga gatanuko, kandi hano amagambo yacu y'ubwenge nkomeza mbasobanurira hano byari bimeze bite, byitwaye gute, byari bimeze bite. Kanze twiyumvire amagambo y'umutoza wa Rayon Sport yavuze yuko ntsinda nawe umbwira ngo ntsinda. Abafana mwabwa muri kwiterera ngo natsinda ngo muzaminduza, ubu ntsinze ari mwebwe mubimbyi no gutoza nabyize ndi kumwe namwe. Abafana barongera baravuga yuko aka kantu ukoze ni sawa, ni fresh gatanuko, kandi ico uko sabwa kugira ibiganiro nk'ibi nibigenda bigucika. Kora subscribe, share, comment, ibintu bikugendekere neza gatanuko. Kandi je nyita Karimagezi umwami w'imihanda, ico gene mu nkuba umwana muri suka guturuka i Musanze aje guhereza abanyarwanda ibyimo hano kuri YouTube. Ico twavuga yuko abafana batahanye ibyishimo ku bitego byabo bibiri. Nyaboneka hano ugenda ukoze subscribe, ni nk'ibisanzwe ibyo biragushimisha cyane. Ibyishimo ku bafana ba Rayon Sport, nakuri njewe nanjye ndi umufana wa Rayon Sport. Andika muri comment ikipe ufana ni Muhanga si cyangwa ni Rayon Sport.